inshuti abadukurikiye kuri gusengerwa twongeye kubaha ikaze abari mu gihugu cyacu abari ku migabane itandukanye y'isi abari muri Amerika abari mu France abari mu Busuwisi tubaha ikaze East Africa abari muri Kenya mwese ndabizi ko inshuti za gusengerwa mudukunda muri benshi kandi bone no kubasabira umugisha Imana ibaha umugisha nubundi murabona ko turi kumwe n'umubyeyi mumenyereye muzi neza kandi ndazi ko yabafashije abantu benshi bifuze ko yagaruka kuri gusengerwa akongera akabaririmbira ndetse agakomeza n'ubuhamya kandi Imana yamugaruye tumuhaye ikaze kuri gusengerwa n'ubundi turaguhaye ikaze mu kano kanya murakoze cyane dushimiye Imana kandi na Bob kubanga bw'ibyo na Imana imumugisha nawe arimo arabikora neza Imana imuhe umugisha ndakurarikira gukurikira iki kiganiro ndabizi ko iki kiganiro kiragufasha ndazi ko haraho kirakuvana haraho kirakugeza ndabizi neza ikiganiro cy'ubuhamya abantu benshi baragikunda kandi ubuhamya buraryoha ubuhamya harabuvana umuntu haraho umushyitsa haraho bugenda buvana umuntu haraho umushyitsa hari imirimo y'Imana umuntu ajya abona akayisangiza abandi rero ndahamya neza ko nanone tugiye kubona ikiganiro kandi ndazi neza ko kiraba cyiza kandi Imana irabana nawe dukurikiye uri kumwe natwe kandi irabana umutumirwa reka nongere mwakire abibwire namara kubibwira hanyuma turasenga Imana dutangire ikiganiro cyacu ntabwo twatangira tukubwiye ni karibu ongeye tukibwire murakoze cyane Imana ibampera umugisha aho muri hose nitwa Neri Mutamuriza nkaba numvise ko mwasabye ko ngaruka none nagarutse kubana namwe Imana ibaha umugisha murabizi neza abantu benshi barabikubara ko abantu baragukunze Neri merci abantu bari muri Amerika baragukunze abari mu Burundi baragukunze ngira ngo bagire ba comment abantu babonye ariko cyane cyane batangajwe no kwihangana wagize abantu benshi batangajwe no kwihangana wagize ibintu byakubayeho kwihangana watambushije ikiganiro gikomeza ababyeyi gikomeza abantu benshi baravuga uzagaruke urazi bumva ko mfite n'ibibazo ndagenda nkubaza rimwe na rimwe ariko Imana irabana natwe kandi wakoze kugaruka kuri gusengerwa Imana igumugisha amen Mana tugushimiye imbaraga zawe zikomeye tugushimiye umugambi wa mwiza tugushimiye ko abanye n'umubyeyi tugushimiye ko natwe wanye natwe turagushimye izina ryawe nihabwe icyubahiro wagize neza waramurize turagushimye warinze abadukurikiye warinze ababyeyi dukurikiye warinze abagabo dukurikiye warinze abakobwa badukurikiye warinze abasore dukurikiye nushimwe nuhabwe icyubahiro wagize neza reka umuntu wese ujye gukurikirana ubu buhamya mwami ikiganiro cyose cyo kugikurikirana ahabwa umugisha imbaraga z'Imana zimubeho ukuboko kwiza kw'Imana kumwe hafi imbaraga z'umusaraba ziganje muri byose turasenze ngo bane natwe bananeri nanjye ndetse n'indirimbo agiye kutambutsa hano umuntu wese uzayumva izamwubake tuguhaye ikaze muri byose mu izina rya Kristo wa Nazareti amen Neri turakwakiriye hano iwacu kuri gusengerwa kandi ndazi ko Imana igufite umugambi mwiza amen guhaye ikaze rero ngo urumva ushaka kongera kuturirimbira ndabikunda cyane nkunda kuririmbira Imana birashoboka ko nta nijwi ngira ariko muri njye nkunda kuririmbira umwami Imana ndabikunda cyane ukunda kuririmbira Imana ego ni byiza cyane ubundi watangiye kuririmba ryari kuva ndi umwana muto nkunda kuririmba ariko aho nakiririye umwami nakunze noneho birushijeho kumva ko noririmba ntagize ikintu ndirimbira
umwami w'abami Imana. Ukaririmbira Imana. Indirimbo urazandika cyangwa ni indirimbo ujya kumva ziraje? Hari umuntu ujya kurimba kumva indirimbo zikizana, hakaba n'umuntu wicara akandika. Jewe iyo ndi mu mwanya wo gusenga nagize ibihe byiza, iruruka nkayiririmba, ako kanya ngahita nyumva ije muri gihe nkayibana nkajya nyikoresha mu kindi gihe nyine ngiye imbere y'Imana. Okay. Imana igumugisha n'ubundi ugiye gutangira uturirimbira. Ni karibu n'ubundi. Urukundo rwawe mwami uzijwi ndoririmbamo, ubwiza bwawe Mana uzi uko ngusobanura, imirimo yawe Mana nyiburiye ikibonezamvugo. Ushimwe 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 iteka ryose. Hallelujah. Ushimwe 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 iteka ryose. Ushimwe ushimwe Mana ushimwe iteka ryose. Abakwiringiraga mwami uhereye kera kose, nibo banyamugisha by'ukuri. Mana udukomeze cyane. Ushimwe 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 iteka ryose. Ushimwe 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 iteka ryose. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Ni ukuri uturirimba indirimbo nziza. Icyo gito cyane cyo kukivuza ngiki wagisubiramo? Yego, ngisubira twumve. urukundo rwawe mwami uzijwi ndoririmbamo, ubwiza bwawe Mana uzi uko mbusobanura. Hallelujah. Imirimo yawe Mana nyiburiye ikibonezamvugo. Ushimwe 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 iteka ryose. Imana igumugisha rero urimba neza cyane. Uri umuramyi mwiza. Impano uzayikomeze kandi izageza abantu b'Imana. Kandi impano burya ifasha uyifite, ikanafasha burya n'abayikurikiye. Ubu ngubu urafashijwe nanjye ndafashijwe, n'abamugana ngo ngusubiramo. Amen. Hari ibintu byinshi turaganira ku buhamya bwawe. Ntago byose turagenda tubivugaho, ariko harimo bimwe na bimwe abantu bajya batubaza cyangwa se Imana bingana gute ubonye urokotse muri ariya mazi. Hari umuntu ngo ariko yayaguyemo ntiyayaguyemo ngo byagenze bite uvuye muri ariya mazi, wumvishije uzakorera Imana gute? Mvuye muri ariya mazi narababwiye mu buhamya ko
nagize ibyishimo ntaragira n'umunsi n'umwe kubona umwami Yesu Kristo yumvise ijwi ryo gusenga kwanjye, ugusenga nagize ntakamba ndiho mpfa, akanyumva akabasha bavyita kurohora, akandohora akankurayo, akanyiza akanyongera iminsi yo kubaho. Nagize ibyishimo bikomeye bituma ndushaho kugira ibyiringiro ku Mana. Ego. Ntabwo wageze umara igihe urwayemo? Naragize ibintu byo gufungana mu mazuru, mu mutwi hakandya cyane ku buryo banjyanye kwa muganga baramvura, hanyuma biza gushira ndakira. Hashimwe Yesu wakwimanye akakwimana. Imana ishimwe. Hari undi muntu watwandikiye abantu bagusenga rwa Imana bamugisha kenshi yagiye baca mu gikari, yego, ntibacaye kuri comment, nabyo ni byiza, ariko benshi bagiye baca mu gikari bakatwandikira, kandi mbashimira imbere ya kamera n'abana beza kubera yuko baranobaha Imana bamugisha. Amen. Ariko nubatana hana n'ikintu gikomeye kindi ubuhamya bwawe n'ubuhamya busobanutse. Ariko hari umuntu wambajije arambaza ngo Neri mu byishimo by'urugo yagize nyuma yaho akaza kugira ibikomere. Hari umwambaro ngo ariko se koko nta babigize mare kugira ngo urugo rusenyuke? Ego, narabivuze ko umutware wanjye yaje kunanizwa n'amagambo y'abantu kugeza abivuyemo. Hari ababigizemo uruhare rukomeye rw'amagambo, hari n'ubundi buryo bwinshi nashaka kwirirwa ndondora hano bwakoreshejwe, ariko ntacyo, byose ni byiza, ndashima Imana. Byose ni byiza, niko ijambo rivuga ngo byose bifatanyiriza hamwe, byose muri mushima kuzana ibyiza, ngo byose bifatanyiriza hamwe kuzana ibyiza ku bakunda Imana. Bakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe, ari ibyago ari amakuba, byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Kandi nibyo koko kwihangana bitera kunesha. Hari undi watubaje mu byo tubaje ngo wifashe gute ko we byamunaniye kwifata? Wifashe gute ubonye ubuze umukunzi wawe utabikekaga, ngo we byifashemo gute? We arashaka nawe, mbese kugendera mu mwanya wabyifashemo gute ubonye ubuze umutware wawe wamwizeraga, wamukundaga, yagufashaga, yageze anatuvuga ati yena namuguriye n'inzu, ngo wabyifashe mute ko we kubyifata byamunaniye? Nta bundi buhanga, nta bundi butwari, nafashijwe no gusenga Imana. Kuko uko numvaga naniwe ndushe mu mutima, narirukaga ajya mu cyumba nkarambarara ngataka, ngahamagara Uwiteka nkamubwira ngo ndapfuye, nshoboza, ndapfuye, Kristo ndamwaye, mfasha. Rwose ngasenga pe, nkahaguruka numva wagira ngo byitse. Ariko haca iminsi ngahe bikongera, kandi nkongera nkavuza induru ndapfuye, mfasha. Kandi murabizi yuko iyo umuntu agiye gusenga ntabwo atahamara amasa, Imana iraza ikamubwira ngo humura, ndi kumwe nawe, nzabana nawe, nzakugirira neza, nzagutabara, ndi Uwiteka Imana yawe, ndi mu ruhande rwa. Ibyo bikagufasha amezi abiri, byasubira byajya hasi, ukongera nawe nta gucika intege. Hanyuma ntumenye uko umwaka wagiye uherekana n'undi, Imana ikagufasha kugeza ubu ndakomeye, meze neza, nta nubwo bikimvuna. Nzi ko Imana ari Imana gusa igihe cyose. None mu bantu babikoze bakabikora gutyo, bakabona ntacyo bayokomeje kuguma muri Yesu, nta bantu bigeze batekera ati basi tujye gusabanira imbabazi kunababarira nangaha? Hariho babiri
abo babiri bansabye imbabazi nkazibahuye umunota ejo bikanga nkumva ni babi cyane nkumva no najya imbere y'Imana ati kuki utababarira tubabarira ngomba kubabarira nkababarira icyumweru ejo nkamenya ngo nabanzi gutyo rwose ngiye guhabwa kubabarira bya burundu si kera cyane ibyo bimbayeho ariko narabababariye niba wumva niki kiganiro bazamenye ko nabababariye rwose muri igikomere tugira hano dukurikiye igikomere yego kugira ngo gikire no ko umuntu avuga yego iyo umuntu ataravuga iyo umuntu atavuga nta gikomere gikira umuntu wese ufite igikomere nashaka kugikira azashaka uburyo avuga yego nukuri ngira ngo utari wavuga byaye byara nere utari watura ngo uvuge akubeshe yari stock yari stock mu mutima ariko ngahora ndwana mvuga Uwiteka umbabarira ushoboze kubabarira kubera ko kutababarira biravuna iyo umubonye urijirirwa ukumva umutima ubaye nabi ukumva bibi cyane ariko iyo wamaze kubabarira Imana ikabigushoboza ikabiteraho nakashe ko ari uva ngo warababariye kandi utwarigeze ubabarira ariko ngeze ku rwego numva ko nababariye niyo duhuye ndabahobera ndabasura nsanga nkunda gusambuka nkiganirira nkagira gute ubu niko nifata imbere yabo namaze kubabarira kuko nta gishobora kuba Imana itakizi ntabwo ishobora kuba Imana itakizi kandi reko ko ni nako binameze koko Imana ijya yemera ko n'ibigeragezo bitubaho kugira ngo bitwigishe ibigeragezo yemera ko bitubaho kugira ngo bitwigishe ari umujyo wamaje ngo abantu benshi hari abantu benshi niko yambwiye iyo bafite abatware babumva nyine bafite byose ndetse abana ngombwa nta badafite n'akazi tuzwe n'umushahara w'abatware wabo yego hano maze ngo none uko tubona ameze neza we umutwara amaze kugenda mbese yari afite akazi ubwo buzima ntabwo yabitubwiye ese ntabwo yabitubwiye ese yarakubiswe ese hari guhura n'ubukene hari kubaho ntacyo byari bitwaye hari umuntu wambaye ngo tuzatubarize ko ari umutware ko yatubwiye ko anagenda nyine nakomeje kumufasha ahari pariki namaze surashaka ati ndashaka kumenya imirimo y'Imana yego ni byiza cyane yabajije ikibazo cyiza Imana umugisha nanjye ndumwe muri abo badama batagiraga akazi bari batunzwe n'abatware babo nababwiye ko amaze no guhinduka kabireka yakomeje kumufasha ariko haza kugera igihe nabyo bihagarara arabihagarika sorry nanjye menya kwambara ubusa ntabyo narinzi menya kwambara nabi mbura amavuta nisigaga ndirabura ndahindana umusatsi ucurama ariko ndasenga Imana ndayititiriza ndayisenga nukuri sinzi ukuntu nababwira mvuga isi ngo mu bavandimwe ngo mu nshuti za bugufi ngo bambaye Uwite naba nkoze icyaha utazambabarira njyewe nibesherejweho n'Uwiteka Imana y'agakiza kanjye niwe yongeye aransiga ndongera ndacya niwe yongeye aranyambika ndambara nk'abandi babyeyi nyura mu bandi babyeyi ariko bitavuze ngo icyo gihe gikomeye cyo kwambara ubusa cyo kubura icyo nisiga cyo kubura icyo kurya nabyo byabayeho Uwiteka ni umuhanga ibyo byose yabinshishijemo ariko nakomeje gutabaza nkomeza kumuborogera ndatabaza aramfasha nta zindi nshuti ni Uwiteka wahabaye Imana nishimwe kandi ngira ngo uyu muntu arumva ko
nimba ari no mu butayu nk'ubwo wari urimo intwaro wakoresheje no kwihangana to Uwiteka aragufasha urahava ndahava Uwiteka yaje kunyuranya ibihe nantunguye kuko ibyo bihe byo kubaho ukuntu kugoye nabitinzemo cyane ariko mu gihe kitarambye cyane nabwo Uwiteka yanyuranyije ibihe yibuka ko ndi umudamu ukunda gusa neza yibuka ko ndi umudamu ukunda kwambara neza wambaye neza merci ambaye kanzu nziza kabisa ni nziza pe nanjye ndabizi kuri jye ni nziza rwose iranyuze Mwana ngo mugisha abera muri Yesu Kristo turambara tukaberwa dusiga ubwiza bwe Yesu arabikora yego nukuri Imana yanyuranyije ibihe ahumure nawe niba ari mu bisa n'ibyo komeze kwiringira Uwiteka no kumutakambira azamwereka ko ari Imana yihagije rwose nukuri yego shuti za gusengerwa tuba tuhabereye kugira ngo twandikiye abahereje comment iyo umuntu atanze ubamya abantu benshi bashyira comment abandi bakatubaza ariko bakatubaza ibibazo bimwe byiza abamwe bashaka gusobanukirwa abandi bashaka kugira ngo barusheho kugira imbaraga zo guhangana n'ibigeragezo abantu benshi batunguwe n'uburyo ukomeye hanyuma hari umuntu abanye ngo kuki umutware wawe utamuvuga nabi kandi yaraguhemukiye ngo hari abandi badamu bavuga abatware babo kuki utamuvuga nabi ntabwo namuvuga nabi sinshobora kumuvuga nabi njyewe nikomeze no mu buzima busanzwe hari igihe umuntu agira atya agahemukira undi sinivuga neza nukuri bazabaririze bazamenya iyo wangiriye nabi sinihutira kuguciraho iteka nibuka ikindi gihe wangiriye neza nibuka ikindi gihe wafashije utabuka ikindi gihe ngo ineza umuntu yakugiriye itwikira inabi umuntu akugiriye sinitagatifuza akibikora ndababara nanjye ngakomereka rwose ariko ntabwo mbiha umwanya nibuka ko hari igihe yangiriye neza nibuka ko hari igihe yamfashije atawumuhagaze hejuru bimwiturukiye mu mutima ntibuka ibyo byiza nkavuga ngo ntabwo ari marayika n'umuntu ari mu isi byamubayeho rwose twaganira nawe nkamukubwiraho ibyiza kuko icyiza iteka gitsinda ikibi ntabwo ari ngombwa kuvuga ikibi nta n'icyo kibara kirarimbura gusa ariko ineza izana ubugingo amen yego inshuti nkurikiye uyu muntu arambajije cyane yego arambajije cyane ashaka kuba akuzi ashaka kuba akuzi ko yambazaga bakumva ko ameze nk'ukuzi ati oya turumva ati yabereye ati yishyizeho imisaraba ati imisaraba yose yayishyizeho ati ntabugana ariko buriya yavuze nyine ukuri kandi ukuri ni ukuri kwa ku mutima ati oya uzamugarure ati nkurikira inshuti yanjye namugaruye ingwineri rwose hari urumva uramushubije ako kantu ni keza cyane umuntu ntakugirira nabi inaba akugiriye uzajye wibuka ineza yabanje kukugirira ako kantu ni ukuvuga ngo ineza izajya itwikira inabi aka kantu uzakagirira inama abadamu bose inabi irarimbura ariko ineza izana ubugingo aha turakomeje ubuhamya ikiganiro cy'ubuhamya tugenda tuvuga kuri comment zimwe ndetse kandi ndahamya neza ko harimo bimwe bikudufasha kandi nawe byo muragufasha hari umuntu watubwiye ngo wambajije abenshi nabwe bace mu gikari kandi nabikunze hari umuntu wambajije ngo none ko umugabo yamenye ukuri ko umuntu yambajije uko yamenye ukuri ubagarutse
wamubabarira? Urumva ngo ibikomere wagize ubujya nta umuntu amenya ukuri ari uko umuntu avuze. Aba kenshi abagabo ahanini abagabo kuntu duteye iyo abantu banavuze turumva ariko tugatina gusubiza, hakabigeraho twumva tugashyira mu bikorwa ibyo twumvishije tukatwanahubuka. Ariko arambaza ngo none ko umugabo yamenye ukuri ubagarutse ntiwamubabarira? Ikintu cya mbere navuga, uwo muntu wakubajije gutyo abanza amenye ko umugabo yamaze gushaka undi mugore. Njye narasinyuye, undi mugore arasinya, twaratandukanye rwose. Ubwo rero ntabwo nashira mu mutwe wanjye ko ushobora gusubirana nawe, ariko kumubabarira se niki? Naramubabariye rwose, ariko gusubira nabyo ntibishoboka kubera ko ntamwanga, ariko kubera ko yamaze gusinyana n'undi mugore. Ahubwo mwifuriza ko yagira urugo rwiza. Uyu muntu yaraneze ariko arambwiye ngo uzihangane umbarize rwose. Arambwiye ngo uzihangane umbarize. Nanjye ndamusubije ariko yarambajije ngo urumva icyo nyicyo yakimera bwa nazakikwisubiriza ngo ubu ufite umutware. ariko narabivuze ko Imana itaranyubakira, ntabwo yakurikiye neza ikiganiro. Narabisobanuye ko Imana itaranyubakira. Ubwo arabyumvishije, yambaje ibibazo byinshi cyane wasanga bone nakuzi, kandi agufiteho umugambi mwiza. Hari igihe umuntu abaza umuntu kumva ashobora kuba afite umugambi mwiza ku muntu, cyangwa se ashaka no kugira ngo amenye n'ukuri kw'ibintu, nabyo bijya bibaho. Imana ndahamya neza ko ibibazo byinshi bagiye bambaza ngerageje kugenda mbicamo mbisubiza, kandi ndahamya neza ko ikiganiro tugiye kumeza kugirana kiraba cyiza. Warankurikiye udukurikiye kuri gusengerwa, ukurikiye kino kiganiro, ukurikiye ubuhamya, ndahamya neza ko usobanukiwe. Neri hari umuntu abaje neri ngo ukunda iki mu buzima busanzwe? Ukunda iki? Nkunda kugira amahoro. Ukunda kugira amahoro? Iki kintu cya mbere nkunda, numve mfite amahoro, mbone ndi kumwe n'abandi amahoro, mbanye n'abandi amahoro. Nkunda amahoro cyane. Ukundira amahoro? Yego. Uramushubije, ikundira amahoro Neri, kandi biranagaragara. Biranagaragara, kandi amahoro ni meza. Umuntu ukunda kugira amahoro bameze neza, nyine ntagira stress. Ntagira stress. Ubu turamushubije. Yego. Turakomeje inshuti za gusengerwa, turakomeje ikiganiro. Ubundi ubuhamya bwararangiye. Imirimo Imana ikora ku muntu ni myinshi cyane. Ni myinshi cyane. Bwakwira bugaca, umwaka ugashira undi ugataha, ariko nibafate buriya. Ubuhamya harambwa ati ubuhamya ko buturyoheye, ati ubuhamya araburangije. Ndavuga nti ntawamenya nzamugarura yongere abaganirize ubuhamya kubwije nuko bukeye, kandi n'uyu munsi iwasanga iri kurema ubundi buhamya cyane. Turakomeje nananze kukabaza ariko ndakavuga nta kundi, nacyo ntacyo gatwaye. Hari uwambajije ngo ufite abana bangahe? Mfite abana 2.
iyo akenshi iyo umuntu aje imbere ya kamera hari igihe utamubwira ibyo turaza kumubaza kuko hari igihe ashobora kwisubiraho niyo mpamvu wari wampishe yisubiraho hanyuma rero biba byiza yo tumubajije ufite abana babiri yego ni bakuru umukuru ni mukuru mu kwa mbere azagira imyaka 23 uwa kabiri mu kwa mbere azagira imyaka 9 urumva ko bose ni bakuru gusa ni bakuru hari umurengere nzi ibyo nibwira kubagirira si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma tugiye ku kiganiro kivuga gukomera ku munsi mubi yego umunsi mubi ujya ubaho cyane abantu benshi umunsi mubi utuma bikoza isoni umunsi mubi utuma umuntu yigaragaza uko atari yego nibyo rwose umunsi mubi ubundi umuntu ageze ku munsi mubi niho umenya ubutwari bwe ntushaka kumenya ubutwari bw'umuntu atageze ku munsi mubi umunsi mubi uba mu byiciro bitandukanye hari umunsi mubi w'uburwayi uba ku muntu hari umunsi mubi ubaho umuntu yapfushije hari umunsi mubi hari umunsi mubi baho umuntu bamwirukanye mu kazi none umunsi mubi cyane hari umunsi mubi baho umuntu bamusohoye mu nzu y'ubukode uroroshye wo umunsi mubi uba mu byiciro byinshi hari umunsi mubi ubaho abantu bakakwanga ntacyo mupfa cyane rwose bakakwanga nta kintu mupfa bakakwanga uwo ni umunsi mubi ukaza uri iminsi ntabwo isa no kuri kino kiganiro tubwira abantu Imana umuntu dukurikiye wese Imana murinde umunsi mubi uragatsindwa n'Imana impamvu tuje kuri kiganiro umunsi mubi tuvuga ku buhamya bwawe habayeho umunsi mwiza habayeho umunsi wa dote yego abantu bambara amakote uwo ni umunsi mwiza igitangaza abantu bose bararirimba nimba hari korari ubwo zaranaririmbye abantu bajya muri sare ihenze bagubwa neza ariko se kibi yari hari ahijya yubikiriye nagira ngo dufatanye ku bana dukurikiye tubabwire ko baho umunsi mubi umunsi mubi n'ugiraho uzakomere nk'uko umudamu yakomeye umunsi mubi ujya ubaho cyane umunsi mubi utuma umuntu yandavura umunsi mubi uguteranya n'abantu cyane rwose urumva habayeho umunsi mubi habaho umunsi mwiza ariko haza kubaho n'umunsi mubi ese wari uzi ko hari n'undi munsi mubi mwiza imbere yawe asanga amanuye kandi uko duhanura urahari ni umunsi nzurira ijuru niwo ntegereje buriya umuririmbyi yavuze ngo ahari kurira kwa umuntu nijoro bwacya mu gitondo impundu zikavuga yego buriya turi mu kiganiro umunsi ndashaka kuvuga iki uburyo wakomeye ku munsi mubi wakomeye ku munsi mubi niwatuka abantu byanga byakunda niwabuze kutamenya umuntu abantu baguhemukiye ariko warakomeye ku munsi mubi ntago wabayobewe ariko narakomeye ku munsi mubi urakomera ariko sinanakiranutse cyane ntabwo cyanutse tuzwe n'imbabazi ze ariko ntabwo afashe inkoni oya nta nubwo niyandavuje ngo ntukane cyane ariko narabatukaga mu mutima najya gusenga iteka ati ntukajya uvuma abantu ni bibi
ntukajye uvuma abantu ndi mu ruhande rwawe humura ukavuga ati ukihangana ariko batuka uri uwo munsi mubi byanga byakunda ntihabura akantu kaza umuntu ni umuntu bazakubeshya umuntu ni umuntu ariko kwihangana uburyo wihanganiye uyu munsi ni nko kumva inzu ikuguyeho ni nko kumva inzu ikuguyeho shuto dukurikiye ushaka kubona umubyeyi canga abyibushye ameze atuje agubye neza ariko iki kintu cyumve kugira umutwara akagutetesha akakwita akaguhayira kamenya ubuzima bwa umuryango ukishima abantu bakagubwa neza hirya hari abandi bantu bari gutegura umunsi mubi usikubona apanga uko abantu bari gutegura umunsi mubi yego ndabizi cyane umuntu apanga uko hari abantu ategura umunsi mubi umuntu ukajya kwigera ikanzu hari abategura umunsi mubi ariko duhanura abantu ntangarira abantu umuntu wo kwigera ikanzu Imana izakurinda umunsi mubi mu izina rya Yesu amen kandi nawe mama nkurikiye ucyururimo Imana ikurinda umunsi mubi abantu bategura umunsi mubi ku muntu ko ndibuka yuko hari abantu banganirije bimaze kuba ni na vuba barambwira ngo twe twabimonye mbere ko mutazabana babyushije twari tubizi ko mutazabana ndababaza ngo kubera iki bagira atyo ngo twabonaga ko mwese mugiye kubana mukiri abana ndavuga ni twe ba mbere bari bagiye kubana bakiri bato ngo yagusa ngo byaragaragaraga ndavuga ngo nta kibazo Imana ishimwe ndekeraho urumva umunsi mubi ni ukuvuga ngo bari bafite ibyo bategura bari babizi nko kuza gukina umuntu ku kibyimba kumenyesha ko bitabatunguye bari babizi abantu bategura umunsi mubi nshuti wowe dukurikiye Imana ikurinda umunsi mubi utegura ibyiza abantu bari gutegura umunsi mubi niko bimeze shitani ikorera mu biti bugiti iyo kigwiriye kiba kiguye shitani ikorera mu bantu ariko n'Imana ikorera mu bantu amen shitani ikorera mu bantu n'Imana ikorera mu bantu kandi Imana ifite imbaraga kurusha iz'abana b'abantu Imana ishimwe ko Imana yagukomeje ku munsi mubi hari abantu benshi biyahura ku munsi mubi hari ababyeyi benshi biyahura hari abiyangiza hari abajya mu tubari akajya arara mu kabari akajya anywa iza yose akanywa itabi akanywa inzoga akidoroga kugira ngo asinzire kubera umunsi mubi dufite abantu bidoroga kubera umunsi mukabati ntabwo nasinzira reka shakisha uburyo nidoroga kugira ngo ndebe ko nasinzira ariko Imana ishimwe we yakurinze yaragukomeje Imana yabanye nanjye cyane bitangaje iranyimana mu maboko y'ibibi kuko byerisukiranya ari byinshi ubona bishaka kumira ariko Imana yaranyimanye Imana yaranyimanye iba mu ruhande rwanjye iramfasha cyane umuvandimwe wese yaba ari hanyura mu bintu nk'ibi yiringira Imana gusa Imana izamufasha ndabizi nimba hari ikintu Imana irakarira ikazahora n'inzigo ni umuntu ugira nabi cyane rwose biri muri Bibiliya umuntu wese ugira nabi Imana iramurakarira ndetse hazashira igihe igahora n'inzigo uziko inzigo za muri Bibiliya oyanjye Imana izababarire bose reka somere ijambo ry'uko sinjya kubwiriza ariko reka ndisome batajya ngo inzigo nibyo nizaniye kuko biri muri Bibiliya reka ngo ntimere umuntu wese ugira nabi umuntu wese wifuriza mugenzi we inabi umuntu wese ubo utifuriza umugenzi we ikiza akamwifuriza ikibi amenye ko hariho Imana iza guhora inzigo
mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 31 nisaka ndasoma ndahera ku murongo wa mbere bagenda ngeze ku murongo wa kabiri. Haranditse titira ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi, umwuka w'umwami Imana ari kuri nge, kuko Uwiteka yasize amavuta ngo bwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe, umve, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kuri kabiri, yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, umve, n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose. Amen. Biri muri Yeremiya, muri igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 61 guhera ku murongo wa mbere usomye kugera ku murongo wa kabiri yewe no wa gatatu. Niyo mpamvu navuze ngo ubuhanimbene harihoza amarira, kandi iyo ihozeje amarira iba yazanye n'umunsi wo guhoraho inzigo, nta n'umuntu ubihagarika. Umunsi wo guhoraho inzigo Imana iwuzana n'uwo guhoza amarira. Niyo mpamvu intambara y'abarokore ntago bayirwanisha amaboko, bareka umwuka wera akaba ari urwana, amasengesho niyo arwana. Ubu nge ndi hano ngo nyemere umuntu wese urwanya umuntu usenga, umubwire ko Imana igihora inzigo. None nimba baragira ngo turagura amashasho, ubora turaguye sinduze ubyibushye, imbaraga sinduze ushokoje, ariko barabigambiriye ko ntoragura amasashi. Ariko niwe yatoraguye, ariko ni Imana gusa mba naratoraguye. Yego, kuko hari umunsi kigeze kunkomerana cyane, ndabyumva ko bikomeye gose, ushobora kwiruka, ariko no mu mwana ntirukumuhamagarire runaka azasengere, ndakomerejwe. Araza arasenga ashira ikiganza mu mutwe, arasenga. Yavuze amena, numvise ubwonko bwahoze noneho butuje butagishyushye. Umuntu wese wifuriza umuntu umunsi mubi wature. Nukuri, umuntu wese wifuriza undi umunsi mubi wature. Nukuri kose. Ujye wifuriza umuntu umunsi mwiza. Umunsi mubi murekera abazimu n'abadayimoni. Umunsi mubi ntuzawifuriza umuntu. Urumva rujye gutoragura amashaza atari uko wasaze ibigindera, ari ukubera abantu bashaka bakuzaniye umunsi mubi, bafashe umunsi mwiza watumye imiryango yicara, bawusimbuza umunsi mubi amarira, bawusimbuza umunsi w'amarira. Bibiliya iravuze ngo umwaka wo guhoreraho inzigo no guhoza abarira bose. Hariho umunsi umuntu akomereka. Ndi umwuka w'Imana myaka atari wowe wakomeretse wenyine, hari n'abandi bakomeretse. Erega ko mbwiza ukuri, buriya n'umutwaro yarakomeretse. Umutware wanje, Imana imwomore buriya nawe yarakomeretse. Yego, yarakomeretse, ndabizi. Yarakomeretse cyane. Ntabwo yarakomeretse wenyine, buriya nawe yarakomeretse kugira ngo afate icyemezo cyo kukureka. Buriya yarakomeretse, ni ibisebe, ni ibisongo, ni inyoma, ni ibiki. Nawe yarakomeretse, ariko Imana imwomore. Uzi ko bajyaga bicara abo bategura umunsi mubi. Hari igihe nigeze kuba nkorera i Bujumbura,
najyaga i Buvira nkarangura ibintu nkabicuruza i Bujumbura nkahita ndanguramwo ibindi bintu i Burundi nkabyohereza ino hakava ibirayi n'ibiki nkabijyana mu Burundi gutyo nyine ndi gushakisha imibereho ariko bo bakamubwira ko nagiye nyine mu ngeso mbi n'iki bagiye mu byaha ngo mba mu kabare ngo bambonye mu kabare ngo nk'izoga ngo ngira gute noneho ngo bapanga ko bazafata mu ngo amakamera ngo bakaza kunkamera uri mu kabare ngo ndi mu kabare ngo kugira ngo bazabone ihamya kugira ngo divorce yorohe kugira ngo divorce ntabyo bigeze babona kuko siko byari ibinyoma muntu uzana umunsi mubi ku muri mugenzi wawe Imana imubabarire rwose urumva umunsi mubi rwose utuma umuntu avuga ati tuzakamera bakamera ibidahari bakamera umwuka ko batabyerekanye se shuti zagusenga Rwanda bizi ko nkurikiye muri benshi Imana ikurinda umunsi mubi umunsi mubi uragatsindwa n'Imana umuntu wese uteza mugenzi umunsi mubi amenye ko azahora n'inzigo z'Imana inzigo y'Imana uwo wateje umunsi mubi ijuru ritegura umunsi wo guhoraho inzigo rikanategura n'umunsi w'amashimwe iri jambo sinjye waryanditse ntuzi n'impamvu uri urivuga sinzi n'impamvu ndimo ndivuga ariko nugera kuri kabiri handitse ngo kandi yanumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi Imana igira umuntu imbabazi mu mibabaro igafata imibabaro ikayisimbuza ibyishimo w'imbabazi n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo n'umunsi hari umunsi ntarengwa Imana imanuka ikavutura umuntu wese wagize uruhare mu kurwanya umuntu w'Imana hari umunsi ntarengwa Imana ishiraho igakubita umuntu wese ikinyafu ikamunyagira ikamushyiraho inkoni igakubita uko n'ukuri ukubimenye kuko umubabaro tugira abantu baduhemukiye urazamukagira ku Mana iyo umuntu asenga iteka umuntu wese urenganye umuntu wese ugize igikomere arengana Mana yanjye uwo mubabaro uzamuka wirukanka iyo uzamutse ukagera ku Mana ikintu Imana itegura nta kindi itegura umunsi wo guhoraho inzigo no guhoza umuntu wese urira nicyo cyabaye kuri Herode Herode yarenganyije Petero ihita itegura umunsi igihe ubutumwa bwari burimo bwamamara kwa Petero bwamamara niwo munsi ijuru ryakubise Herode urushyi agwinyo Imana imukubita urushyi agwinyo muri stade nukuvuga ngo Imana igihora inzigo ibyo bazabisoma mu gitabo cyo ibyakozwe n'intumwa ibice 12 guhera ku murongo wa mbere ayo mateka uzasanga Herode ashaka kwica Petero abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana Imana igukiza umunsi mubi amen Imana yabanye nawe wakomeye ku munsi mubi Imana ishimwe dukomeze n'abandi nabo tubwiye ngo Imana ikurinda umunsi mubi amen uyu munsi mubi ushobora gutuma umuntu yiyahura uyu munsi mubi ushobora gutuma wanga abantu uyu munsi mubi umuntu akica n'abantu kandi rero umva ikindi wenda wani cyakubayeho umuntu ari ku munsi mubi abantu amuvaho ari cyo cyambayeho gusa nakubwiye ukuntu abantu banshitseho nkumirwa n'uje asanga nkagira ngo aje ngo dufatanye umubabaro amfashe naho ari haranyega byambayeho kandi birababaza cyane iyo umunsi mubuje abantu bava ku muntu ariko Imana ishimwe ko Imana yabanye nawe ikakurengera ikakurwanirira ikabwira ariko bane kuri Imana yabicyo abantu nongengera abantu nimba ufite umuntu ukunda wo nkurikiye wo dukurikiye n'ufite umuntu ukunda umugumeho ari mu bibazo kuko namara gusubizwa muzafatanya amashimwe umenye yuko ibibazo arimo atazabisaziramo
handitse ko hariho umunsi wo guhoza abarira. Nubwo haba hari umunsi shitani yazanye w'umubabaro, haba hariho n'umunsi w'amashimwe. Ubu munsi w'amashimwe urahari, hari umunsi yego ubu muri aputimo turavuga kuri komente tunavuga n'ubuhamya, ariko hari umunsi tuzicana turi kuvuga umunsi w'amashimwe. Birashoboka. Bitangira gutyo. Hari umunsi, ntabwo umunsi w'amashimwe ari kuza utabanze kuvuga ibikomere w'amateka. Ubundi hari igihe abantu bapfukirana imigisha yabo kugira ngo umugisha w'umuntu uze, nuko ubanza ugasohora ibiri muri wowe, ugasohora ibyatsikamiye. Umutima yacu ni nka gereza ifungirana ibintu, ugasanga umuntu arenda kuzasandara. Iyo Imana ishaka gutabara umuntu rero igucira inzira, ugasohora bya bindi bituma udasinzira, bya bindi bituma wikanga, bya bindi byaguteje umutima, bya bindi byaguteza tension, bya bindi byaguteza igifu, ukabisohora. Umaze kubisohora, ijuru ritegura umunsi wo guhora hinzigwa no guhoza abarira no guhoza umuntu urira. Ubu hari umwaka w'imbabazi ugiye kuza ku buzima bwawe. Ngo ndahanuye kandi imbere ya kamera, ubu hari umwaka w'imbabazi ugiye kuza. Abantu bose bavuga ati Imana yagize neza. Inshuti zagusenganwa, abari badukurikiye, twa turi kuvuga ku munsi mubi. Umunsi mubi suhuze ndawuzi cyane. Ufite ibyingenzi byo kuvamo? Ndabifite cyane. Ubu ntabwo nakuvuga ngo usohotse moya, ibyo urimo ni Imana. Ni Imana kusohokamo, nuko nawe urabyumva. Bivuga Imana yanjye cyane utagubitira kuri kamera. Kusohoka nawe se ubyumva, ariko kusohokamo nuko hari ukundi kuntu bigomba kugenda. Umunsi mubi, Imana igihe usohoramo umuntu akambara amashimwe, akagira agaciro, amateka agahinduka. Birashoboka ko nawe uri ku munsi mubi, birashoboka nawe wagiye utwandikira utubaza kuki yakomeye, yihanganye gute, katashebeje umutware we, katigeze amuvuga nabi, kuki ahantu hose aba umutware. Hari abantu ngo ariko ubwo bupfura ngo uvuga ko yari imfura. Ego. Uravuga ariko ngo si uguhinza, ubwo si ugushyushya inkuru. Oya, nibyo ni ko ari n'imfura. N'imfura ni ukuri. Ego none umunye ndabihamya, n'imfura. N'imfura rwose. Ndamuzi ninjye wabanye nawe. Akara umuntu ambene ne kwihangana ngiye ukavuga. Ariko buriya ntabwo ari baramukazi bagusenye. Oya vraiment nabambabeshe. N'imfura. N'imfura baramukazi banjye n'imfura. Nukuri si ukubataka. Ni bazima, n'imfura. Baramukazi banjye. Noneho hari umukuru. Namunganya mama wambyaye. Agira umutima muzima rwose. Kandi nabamukurikirana uko. Nuko vraiment n'umuryango mwiza. Nuko Satani yateye. Hanini y'abantu y'umuntu asenye afite baramukazi. Abantu bagira ngo niwe wamusenye. Yo no bandababesheye. Ngiye baramukazi banjye babiburayi. Babiri ngira batatu. Babiri babiburayi. Umwe ni w'ibintu twarabanye bihagije. Twigeze no kubana mu nzu umwaka wose. Ariko niba hari umuntu mwiza ubaho twakoranye udufuti twose, bega kwa kundi wiyamburira umuntu gusa kumva uri umwe n'umuntu. N'uyo muramukazi wanjye atuye Igikondo kwa Rujugiro. Maze rero nirimo aba bantu mukomeze mukundane mu izina rya Yesu. Imana ibidukorere. Wenda umutware yarishakiye, ariko umuryango mukomeze mukundane. Nzaguma kuwukunda. Mukomeze n'undi uburyo ukunda, komeze ukunda. Wawe warudukurikiye nagiye kwabariza mbande hano kugira ngo mahabere, kandi byiza rwose ko mwarakoze kumbaza ndetse no kuza kubasuko akaza yakoze no kuza kubasubiza. Imana igumugisha kuza. Wenda wari no kwanga ariko wakoze kwitabira utumire bwacu kaza gusubiza comment ndetse n'abaciye mu gikari. Imana bajubaho. Ariko Imana igikiza umunsi mubi. Rero nanimuvuga ngo uzakomeze kubana n'uyu muryango neza. Ego.
kuko abantu bace mu gikari baratubaza ati niri no kwikomeza buriya ni bara mu kazi bamusenyeye babigizemo uruhare turi imbere ya kamera ari imbere akabaza gusengarwa n'ifura bara mu kazi barabanye ntago ari muri babantu ntago bari muri babantu bateguye umunsi mubi ntago bari muri abantu Imana izahoreramo inzigo oya vraiment ko dusomye ariko bo ntibarimo ntago barimo yego eko abantu babikoze batihanye iki cyanditswe cyatumye cyururuka Imana yashatse kumenyesha ko bazahorwa inzigo ubundi nta muntu twinihorere ariko handitse ngo umwaka uguhoreramo inzigo uwo guhoza abarira bose no guhora inzigo ni umwaka wo guhora inzigo Imana igiraka ikagukubitira abantu bose nimba hari umuntu uri kuroga abana bawe kugira ngo batige azahura n'inkoni yitwa inzigo y'Imana rwose nimba hari umuntu uri kuroga business yawe ngo uhanurire muri buno buhamya azahura n'inkoni y'Imana kandi azahura n'inkoni y'Imana wowe Imana yakwaguye amen nimba hari umuntu wagusenyeye kugira ngo usazire aho tubatse azahura n'inkoni y'Imana wowe Imana yakwaguye wambaye agatimba wihura inzigo nuko igikora aro umwaka Imana izagira neza abantu bayo n'umunsi wo guhora inzigo no guhoza abarira bose Imana iguhoza amarira mama birashoboka ko nawe bimeze nabi birashoboka ko papa nawe bimeze nabi ntabwo twagiye kumama gusa no mu mutwe twavuze nawe umutwaye nawe afite ibikomere yego na famille zifite ibikomere yego kuko bahombye umukazana yego barabahemukiye nawe uri imfuraga amen murakoze nawe uri imfura nawe uri imfura murakoze cyane kuko tasiyo yagombaga kuba yazamutse hano kuri kamera urimo uravuga warakaye ariko nawe imfura Imana iguhe umugisha hanyuma turi ku munsi mubi ndagira ngo ugire icyo inama wagira abadamu birashoboka ko ari abadamu bari ku munsi mubi ndetse n'abadamu muri rusange ntabwo ndavuga ku badamu bari ku munsi mubi gusa ahubwo ndabona n'abadamu bari muri rusange ari abakurikiranye ubuhamya cyane ko 70% rimwe benshi bagiye bambaza kandi nagerageje kubabariza benshi abagabo bari bakeya abasore bari bakeya n'abakobwa ariko abadamu barambajije harimo na mushiki wacu wambajije uri mu gihugu cy'u Burundi nawe mpamya neza ko yabyumvishije sinigeze mvuga icyo wabajije ariko njyamya neza ko nawe yadukurikiranye hanyuma gira ikintu ubwira abadamu badukurikiye ubakomeze nk'uko nawe ukomeye ikintu murakoze ikintu cya mbere nabwira abadamu bari ku munsi mubi bakeneye imbaraga z'Imana ubwa mbere na mbere ni ukwizera Imana kwizera Imana waba mu mahoro waba mu bitangaza waba mu marira no mu makuba wowe wizera Imana gusa bagire kwizera Imana bayishikamizeho umutima turi mu isi nibanakosa bihane bagarukira Imana vuba Imana izabereka amaboko yayo Imana izabereka ko ari Imana kandi yihagije ariko nkumva no bandanya mvuga ngo kuba ku munsi mubi so gutabwa n'umugabo gusa oya mu minsi mibi iratandukanye wanayivuze ushobora kuba ku munsi mubi wo gupfusha abana wo gupfakara gupfusha abavandimwe ushobora kuba ku munsi mubi w'ubushomeri w'inzara ni iminsi mibi nkumva nagira inama abadamu ngo bambare barire bankundire abadamu umudamu yava akagera umunyarwandakazi ndetse n'umunyamahanga twese turi abadamu Imana idufashe
tugira urukundo. Imana idufashe tugira urukundo. Nukuri. Urukundo ni urukundo nyine rurubaka ntirusenya. Abadamu tugize urukundo twakubaka isi. Ni ukuri. Hari nk'abadamu bari ku munsi mubi, munsi w'ubushomeri, munsi wo kurara ubusa, munsi wo kuraza abantu ubusa, munsi wo kwambara ubusa. Badamu nshuti zanjye, reka tuganire gatoya. Hari igihe umudamu runaka Imana iba yaramuhaye umugisha. Imana ikamuha umugisha muri stoke ye, ibiryo bikaba byuzuye, muri garde-robe ye imyenda ikaba yuzuye. Ko ashatse kujya muri salon agatwara nk'ibihumbi 30, kagira gute akinezeza pe. Kandi kwinezeza si bibi iyo Imana yaguhaye umugisha. Ariko wa mudamu we hindukira wibuke, munsi yawe cyangwa haruguru yawe hari umubyeyi w'umupfakazi, cyangwa se ufite umugabo uri mu bushomeri nawe ashomereye. Wa wundi yifuza n'inusu y'akawunga n'amaminwa y'ibishyimbo kugira ngo agaburire abana ntabibone, nyamara wowe wirirwa ubyuzuza imifuka ya puberi. Ni ikizira gikomeye imbere y'amaso y'Uwiteka. Abana ba mugenzi wawe bashonje, wowe ukajya kuzuza imifuka ya puberi ibiryo. Ni ikizira. Ni nabyo bituzanira amakuba hano kuri iyi si. Bigutwaye iki wa mudamu we ufite umugisha kuvuga ngo ese kwa runaka koko kujya muri stoke ukadaha ibiro 3 by'umuceri, ukadaha ibiro 2 by'ibishimbo. Birashoboka ko udakoresha amakara ngo ujye gushaka agafuka umushirimo amakara, ukoresha gaze. Fata uwo muceri n'ibishimbo n'amavuta, hanyuma utwara inoti y'igihumbi. Ushire mugenzi wawe acana imbabura, ateke umutima ujye mu gitereka, avuge ngo uyu munsi abana banjye bararya, Uwiteka uhabwa icyubahiro. Avuga ati Imana urakoze, uha umugisha, umwongerere, umuha umugisha uriya mubyeyi mugenzi wanjye. Ibyo nubikora rwose uzaba uriho uhesha isi umugisha, kandi nawe ubwawe wihesha umugisha. Hari sibintu nimbivuga nacyo. Imana imbabarire, gusa sindi buvuga uwo ari we. Nigeze hari umudamu umushuti wanjye nigeze kujya kureba, twari dufitanye gahunda yo kujyana ahantu. Arambaza ati ese nzaguceho cyangwa wowe uzazunceho tugende. Ndamubwira ngo reka njye nzaguceho, profite no kureba uriya murwayi ufite mu rugo musuri. Ndagenda ndamusura, hanyuma nza kubona yagiye muri cuisine n'umudamu ufite umugisha ameze neza. Ariko mbona numva aho twicaye muri salon n'umurwayi ariho yitonganya cyane, yitonganya. Sinabyitaho, ni iby'urugo rwe ntabwo bindeba. Ariko ko ari inshuti yanjye nkunda, araza arambwira ngo ngo ngwino hano nkubwire. Ndagenda ngo urebe ukuntu abakozi ari inkozi z'ikibi. Ese bagize bate? Ati muri iyi cuisine ntuhumbane, aturumva odeur irimo kuko hahumuraga nabi cyane. Ndabyumva hako si binibiki. Ati shangu ibintu urebe. Ndagenda afungura akabati, dusanga ibiryo byagagiyemo byinshi, amafrite, amashu, imiceri, inyama zararendutse biki. Ati uyu mukozi ni inkozi y'ikibi. Ibintu nashaka kubwira kuko mfite frigo, ibi biryo bibabanye byinshi kubera iki atabifashe ngo abishire muri frigo, hanyuma babishushe babirya kugira ngo byononekare. Ndavuga niyo rwose nibyo, ibintu ni bibi cyane. Uretse ko no kumena ibiryo ujye ubyitaho cyane, ntabwo ari byiza kumena ibiryo. Imana birayibabaza kandi irabihanira, ngenda bizi. Mitamutera umugongo, ndigira muri salon njya gukomeza kuganira na mukecuru. Hanyuma turaganira, ndajya muri chambre arisiga arambara, araza ngo yatse imodoka tugende. Turiho dusohoka twinyuriye mu gikari, sanga abana 3
w'umuturanyi udafite ubushobozi utameze neza babashuhirije bya biryo bariho barabirya ubanze kubimena ndababara mu mutima ndamubwira ngo nshuti yanjye ibintu wakoze ni ibiki koko ibintu wakoze birakwiriye ntabwo wumvaga odeur bifite ku gikoni cyawe ntabwo wayumvishe arahagarara arandeba ngo none ngo kugira ngo babimene muri poubelle aho kugira ngo babimene muri poubelle byapfuma bisubira muri poubelle nkuko mwamenyereye aho kujya kubigaburira aba bana nibo ejo hazaza bazavamo ba meya bazavamo ba minisita bazavamo ba gitifu bazavamo abapasiteri bakomeye bazakorera Imana gutari bugaburira ibyo kujya bimeze gutya vrama urazi umwana icarico kandi konzi ko umubyeyi arangije arambira ngo bari kuransetsa rwose ngo nyina azajya mu bihuru bahirira imibiriza batekere barye nibibagwa nabi cyangwa se ntiturwa tubishurira mitiweli narababaye ndababara umubabaro uranyishe turatongana naho twari tugiye kujya naho twabaye tukigenda none nagira ngo ngire inama abadamu rwose tumenye ko turi abadamu nyine burya umubyeyi aberwa n'umutima w'imbabazi ufite umutima w'imbabazi urabyeyi nawe ntabwo wagaburira abana ibiryo bigaze wahoze wumva bikunukira nabi ngo ubishyushye ibintu bihenze niki ibyo byose ni ubusa ntacyo bimaze umwambaro nyakuri umugore yakwambara agakurura umugore mugenzi we agakurura umugabo agakurura Uwiteka uziko ari umwambaro wakwambara ugakurura Uwiteka Imana urahari ntabwo ari biju nziza ntabwo ari diamant ntabwo ari za super wax n'indi myenda ikomeye oya ibyo byose bya mbere ntabwo ari bibi ariko banzamo umwambaro w'imbere uba umutima w'imbabazi umugore ufite umutima w'imbabazi ashobora gukurura Uwiteka amen umugore ufite umutima w'imbabazi akurura buri muntu wese dusaba Imana iduhe kugira umutima w'imbabazi umugore ntaberwa n'ikimero aberwa n'umutima w'imbabazi murakoze nshuti abari badukurikiye ndahamya ko umubyeyi atanze impanuro kandi ndahamya neza ko ababyeyi bamudukurikira ndetse ushobora no gufatana n'inki ukayisangiza mugenzi wawe imbabazi ntugahe umwana ibiryo byangiritse ngo uvuge ngo mama azahira imibirizi oya uzamuha ibizima byangiritse si we kubirya ahubwo muha ibizima mudahera ikiro kimwe Imana igumugisha amen Imana igumugisha ndagira ngo dusoze dusenga Imana dusengera abantu bose hari abantu badafite umutima w'imbabazi hari abandi bari ku munsi mubi hari n'abandi bantu bateza umunsi mubi abo bantu bose abagomba kubabarirwa n'Uwiteka Uwiteka babarire ariko nanone abafite umutima w'imbabazi Imana ibaha umugisha abantu bihangana bakahihanganisha n'abandi bagafungurira abandi bagahumuriza abandi Imana ibaha umugisha cyane abantu bita ku bana abantu bita ku bana bagahugura abana bakita ku bana bakagira inama abana bagafasha abana mu masengero mu mashuri aba bantu nawe Imana ibaha umugisha abantu bita ku bana Imana ibaha umugisha igihugu cyacu ni cyiza hari ahantu kuri peyaje hari pancarte yanditseho ngo fata umwana wese nk'uwawe yego ababyeyi Imana iduhe kubona abana mu mashusho y'abana bacu tubagirire neza nkuko twogirira neza abana twibyariye utamuhaye bamuhitana urakoze kuri izo manuro kandi uzizanye zari zikenewe nshuti abari badukurikiye kuri gusengarwa buhamya bw'umubyeyi turabukorotiriye turashoje
ndetse kandi ashoje atanga impanuro kandi abari baratwandikiye mutusaba ibyo twamubaza mwasobanukirwa yabasobanuriye. Imana imumugisha kudusubiza kandi reka dusenge. N'ikindi gihe nimwumva mushaka kukagaruka azagaruka agira ijambo ry'Imana, agira n'indirimbo ndetse n'ubuhamya buba buhari. Uyu munsi twatuma dusubiza comment ndetse n'imi kiganiro kandi ndamye neza ko umuntu arudukurikiye cyamwubatse. Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, uri Imana ubasha, uri Imana ikomeye. Tugushimiye imbaraga zawe zikomeye. Tugushimiye umugambo wa mwiza Uwiteka. Tugushimiye ko washoboje uyu mubyeyi mu ntambara zitandukanye yahuye nazo. Tugushimiye ko wamushoboze guhagarara ku munsi mubi, agahagarara yemye ntiyiyahure cyangwa se ngarwane cyangwa se ngakora ndi marorerwa. Tugushimiye ko abanye nawe, turagushimiye kandi tugushimiye kuri mugende umuvana ku munsi mubi umwegeza amasezerano, kuko nta jambo na rimwe ujye uvuga ngo rihere. Ijambo ryose uvuze urarishoboza nk'Imana. Dusabiye famiye yose, dusabiye abantu bose mwami baba baragize igikomere kijyanye n'urwo rw'umbye rwasenyutse, kugira ngo ubomore mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umusaraba zibomore. Turazi ko ari benshi ababutashe, abantu bamukunda bari hano muri kino gihugu cyacu, abari hanze bose. Turavuze ngo abantu bose bavure ibikomere. Kandi n'Uwiteka nuwateje umunsi mubi n'abateje umunsi mubi, tubatuhe imbabazi z'Imana kugira ngo babare nabo sibone shitani. Ubarengere mwami, ubarengere. Ntubasuke inzigo zawe, ahubwo ubigishe, ubaha imbaraga zo gukiranuka papa. Urwane buri muntu wese. Ufashe abana bo mubyeyi, ufashe abaramukazi be, ufashe umuryango w'umubyeyi, ufashe abavandimwe be, ufashe abantu bari badukurikiye. Umubyeyi ukomeze umukomereza amaboko, umwambike imbaraga kandi mwami muremera amashimwe yahazaza hano imbere. Mukingurire imiryango ubwo kwiza kw'Imana kumube hafi. Dusenge umuntu wese warudukurikiye ufite intambara, ufite ibibazo, ufite ibigeragezo, ubabaye, ufite ibikomere, uri ku bibazo bimeze nk'ibi ngibi, ngo umuhe imbaraga z'umutima zo gukomera ku munsi mubi. Umuhe imbaraga z'umutima zo gukomera, umuha amahitamo meza, umuhe n'imbaraga z'umutima, kuko hari umwaka w'amashimwe uzaza ku buzima bwe. Fasha buri muntu wese kugira ngo umuhe kwizera no gukiranuka, kugira ngo umunsi mubahagaze mu uyu munsi azawuvemo yinjire ku munsi w'amashimwe. Urakoze Uwiteka kubidukoreye. Fasha buri muntu wese, tanga umugisha ku bantu bose mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Imana ibaho umugisha. Shuti abari badukurikiye, turavuze mu kiganiro nakagaruka, n'ubundi gihe uzashakira uzagaruka. Imana kugenda nomero ngo wanze kuzitanga reka nzibashe. Noneho zitanga nta kibazo. Ni 078 10 5 7 9 3 078 8 10 5 7 9 Imana igumugisha. Bari basabye nomero ndazibakiye kandi ndazi ko muraza kumamagara. Birashoboka ko wakozweho n'umwuka w'Imana ukumva hari icyo umwuka w'Imana gutegetse kuri umubyeyi. Ni karibu nomero ze arazitanze, uzikurikirane nta kibazo zo kumuhamagara. Ndavuze ngo bye bye, Imana ibagire neza.